icyo ukunda iyo kitakwishe kiragukiza jarambere gatare ubuzima afite uyu munsi abukesha kuba ari umufana w'ikipe ya Rayon Sport uyu mugabo wabaye ikirangirire mu kogeza imipira yahishuye ukuntu gufana ikipe ya Rayon Sport byamurokoye genocide yakorewe abatutsi ese amateka y'uyu mugabo wari uyazi tuguhaye ikaze muri iki kiganiro reka tukubwire gukora subscribe ni kuri iyo buto itukura kugira ngo tujye tubana nawe mu biganiro bitandukanye tuzajya tukugezaho buri munsi Jarambere Gatare ni izina rizwi cyane hano mu Rwanda uyu mugabo yamenyekanye ubwo yakoranaga na RBA mu gisata cy'imikino aho benshi bamukunze mu kwageza imikino y'umupira w'amaguru kuri ubu ni umuyobozi wungirije wa Isango Star Radio Televiziyo akaba n'umuyobozi w'ikinyamakuru rushyashya Jarambere Gatare avuga ko gufana ikipe ya Rayon Sport biri mu byamufashije kurokoka genocide yakorewe abatutsi mu 1994 Jarambere Gatare w'imyaka 52 y'amavuko yavukiye Inyange ahahoze ari muri komini Kivumo ubu ni mu karere ka Ngororero mu ntara y'Uburengerazuba avuka mu muryango w'abantu 8 gusa bane muri bo na sumubyara bishwe muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 Jarambere Gatare aganira n'itangazamakuru yagarutse ku rugendo rwe muri genocide yakorewe abatutsi nuko yashenguwe n'urupfu rwa se bamwiciye mu maso Jarambere Gatare yagize ati Papa niwe muntu wa mbere wiciye hariya muri kiliziya ya Nyange ku tariki ya 15 Mata mu 1994 ari nabwo batangiye gusenya kiliziya Amakuru twabonye muri gacaca nuko bamaze iminsi 3 bagenda bamuzererana muri Nyange yose bumva ko bishe umututsi w'igitangaza abandi hari barumuna banjye biciye muri kiliziya bashiki banjye bari bashoboye gusohoka muri kiliziya babicira mu nzira babajugunya muri Nyabarongo papa bamurashe duhagararanye we twagize amahirwe nabyita amahirwe ntabwo bamutamaguye cyangwa ngo bamushinyagurire hari umujandarume wari uri hariya yari yahaye amafaranga amubwira ngo niba natwica uzagira kandi kanjye kamwe usigarana yari yamuhaye amadolari 50 bamwisha afite amadolari mu mufuka yaramubwiye ngo aho kugira ngo bagushinyagurire ngiye kukurasa undi ati waba ukize neza amurasa urufaya rw'amasasu umurambo we barawirukankana ni nabwo nanjye nabonye umwanya wo kwiruka njya kwihisha mu gihuru icyo ukunda iyo kitakwishe kiragukiza kuba umufana w'ikipe ya Rayon Sport byaramucunguye kuba umufana w'ikipe ya Rayon Sport ni kimwe mu bintu byagiye bimufasha ndetse arokoka genocide yakorewe abatutsi ni nyuma yo kumutwara inshuro nyinshi bagiye kumwica bagasanga n'umufana ukomeye w'ikipe ya Rayon Sport bakamureka Jarambere Gatare avuga ukuntu ikipe ya Rayon Sport yamubereye incungu yagize ati ndi umuntu wagize amahirwe yo kudakomeretswa n'interahamwe iteka zarantwaraga abantu benshi bakavuga ngo ndi umufana wa Rayon Sport sinzibagirwa ukuntu bigeze kunjyana kuri bariyeri ya Nyabisindu ya Muhanga bagiye kunyica haza interahamwe yitwa Bosco arambwira ngo ariko nkuzihe kuko nabaye Kigali cyane ndavuga nti ushobora kubunza zagatsata kumumena kuko naho twatuye arambwira ngo ntabwo wigeze kujya Kicukiro ndamubwira nti ntabwo nigeze ntura Kicukiro ariko nazaga ku Kicukiro nje kureba imyitozo ya Rayon Sport ahita ambwira ngo uri umureyo ni yego arambwira ngo ntiyakwica umureyo ngo ningende nzicwe n'abandi ndokoka niyo nguko uko Jarambere Gatare ahora ashimagiza ikipe ya Rayon Sport yamukijije imipanga n'ibisongo ikamuramira ubuzima mu 1994 reka dukomeze twihanganishe abacitse ku icumu mwihangane never again ntibizongera kubaho ukundi